Haleluya, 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 bene data bakundwa mwami wacu Yesu Kristo, ndabaramukije mu izina rya Yesu Kristo, mbifuriza ngo amahoro y'Imana abane namwe. Kandi mbahaye ikaze mwese aho muherereye ngo mugubwe neza kuri Bibiane TV, umuyoboro w'ivugabutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Ndabakunda rero, nicyo gituma mpora nifuza kuganira namwe kugira ngo turebe yuko twafatana urunana tugaterana inkunga kugira ngo tuzabashe kugera mu ijuru ry'abera aho Yesu Kristo yagiye kudutegurira kugira ngo aho azaba natwe abe ariho tuzabana nawe kandi yaratubwiye ngo agiye kudutegurira ahacu ngo mu rugo rwa data hari amazu menshi ngo yabatara hari ababitubwiye none rero Yesu yagiye kudutegurira asiga dusezeranyije ko azagaruka kutujyana iwe kugira ngo tubane ubuziraherezo kugira ngo tubane ibudapfa mu munezero uhoraho ariko najya mbibutse ngo tuzabanza duhindurwe bashya imibiri yacu yo gupfa imibiri yacu ibora ibanze ihindurwe mishya yambikwe kudapfa yambikwe kutabora duhindurwe bashya twambikwe umubiri wo kudapfa hanyuma tuzabane nawe nyine ubuzira herezo nimunkundire rero mwese mwiyumvemo ikaze aho muherereye hose aha hantu mwageze ni ahantu hanyura ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo kuri Bibiane TV hanyura ibiganiro bitandukanye by'ivugabutumwa hanyura amakuru anyuranye hanyura indirimbo zisingiza Imana ubwo rero nimunkundire dufatanye ijambo tujye kuganira uyu munsi nifuje ko tuganira ku bufasha bw'umwuka wera mu buzima bwacu mu rugendo rwacu rugana mu ijuru aho rero nifuje ko tuganira ku magambo avuga ngo nta bufasha bundi bwasimbuzwa ubw'umwuka wera mu buzima bwacu Yesu Kristo ajya gusubira mu ijuru yaratubwiye ngo nari ngifite byinshi byo kubabwira ariko ntimwabasha kubyumva adusezeranya rero ko icyatugira umumaro ari uko yagenda mu ijuru kuko natagenda umufasha atazabasha kutuzamo uwo mufasha rero ngo naza uwo nguwo ngo niwe uzemeza abisi iby'ibyaha byabo uwo nguwo niwe uzatwigisha uwo nguwo niwe uzatwibutsa ibyo Yesu Kristo yasize avuze byose kandi uwo mufasha umwuka wera uwo nguwo niwe uzatumara ubwoba tugatinyuka tukajya mu mahanga yose tukababwiriza ubutumwa bwiza tugahindura abantu mu mahanga yose tubahindura kuba bigishwa ba Yesu Kristo by'ukuri niyo misiyo yayo yaduhaye kujya mu mahanga yose kugira ngo duhindure abantu bayarimo abigishwa ba Yesu Kristo abemera tubatize mu izina rya Data n'Umwana n'Umwuka Wera kandi adusezeranya ko azabana natwe kugeza igihe isi izashirira nimunkundire rero tubanze duce bugufi dusenga Imana yacu kandi dusaba izo mbaraga z'Umwuka Wera kuko nizo zidushoboza byose Data mwiza nciye bugufi mu izina rya Yesu Kristo ndagushimye kandi ndaguhimbaje urera urakiranuka ntawe musa ntawe muhwanye twebwe turi abanyantege nke turi abanyabyaha ariko twezwa n'amaraso ya Yesu Kristo kuko nicyo gitambo kizima kandi gihoraho cyabashije gukuraho ibyaha by'abari mu isi bose turakwinginze rero Data mwiza kugira ngo twegeshe amaraso y'umwana wa Yesu Kristo kandi uduhe imbaraga z'umwuka wera kandi waradusezeranyije mu kidoza abadata cyose mu izina ryawe uzakiduha dusenzero twizeye mu izina rya Yesu Kristo amen amen tugaruke rero kuri ya magambo tugiye kuganiraho ko nta bufasha bundi dukeneye kandi cyangwa bwagira icyo busimbuzwa bundi dukeneye ubufasha bw'umwuka wera mu buzima bwacu kugira ngo tubashe gukora byose kandi bitunganye nimunkundire rero tugiye kuganira amagambo meza cyane nkuko muri buze kubibona kuri iyo foto murabona uburyo umuntu uwo ari we wese akeneye ubufasha bw'umwuka wera ni ukuri umwuka wera adahari Yesu atadufashe ngo adufatishe izo mbaraga ze adufatishe iyo migozi ye aturekuye twagwa rero umwuka wera niwe udukomeje
turaje kureba akamaro ke mu buzima bwacu kandi tubone ko buri muntu wese amukeneye. Ijambo ry'Imana niryo ritubwira ngo tugiye gusoma ijambo ry'Imana riratubwira ngo nshobozwa byose na Kristo umpa imbaraga. Ibyo ngibyo turabisanga mu Bafilipi ibice bitatu ibice bine umurongo wa 13. Abafilipi ibice bitatu umurongo wa ibice bine umurongo wa 13. Aho haratubwiye ngo Abafilipi ibice bine umurongo wa 13. Haratubwiye ngo nshobozwa byose na Kristo umpa imbaraga. Nshobozwa byose na Kristo umpa imbaraga. Imbaraga za Kristo aziha abamwemeye bakamwizera, kandi ngo abayoborwa n'umwuka w'Imana bose abo ni bo bana b'Imana. Dushobozwa byose rero na Kristo, ariko kubw'imbaraga ze aduha, nizo zidushoboza byose. Imbaraga za Kristo rero ni umwuka wera. Umwuka wera niwo udushoboza byose. Yesu Kristo aduha imbaraga ze binyuze mu mwuka wera. Izo mbaraga ze rero nizo zidushoboza byose utavanyemo na kimwe. Tutazifite ntacyo twashobora. Tudafite imbaraga z'umwuka wera, imbaraga za Yesu Kristo atugabira mu mwuka wera, ntacyo twakwishoboza. Ni munyemere rero dukomeze dusome ijambo ry'Imana. Tugiye gusoma mu Baroma ibice 8 umurongo wa 26, turagera kuri 27. 26, 27 haratubwiye ngo uko niko n'umwuka adufasha mu ntege nke zacu, kuko tutazi uko dukwiriye gusenga, ariko umwuka ubwe ni we udusabira aniha iminiho itavugwa, kandi irondora imitima izi by'umwuka atekereza, kuko umwuka asabira bera nk'uko Imana ishaka. Umva ubufasha bwa mbere umwuka wera aduha nk'uko tububonye hano. Ngo uko niko umwuka adufasha. Umwuka rero ni umufasha. Umwuka wera adufasha mu ntege nke zacu. Mu busanzwe turi abanyantege nke, ariko umwuka wera akaza kudufasha muri za ntege nke zacu. Cyane cyane ntituzi no gusenga, kuko tutazi uko dukwiye gusenga. Kuko tutazi uko dukwiriye no gusenga, kandi iyo dusenga tuba dusaba dushimira Imana. Iyo usenga rero udasengesheje umwuka wera, bisa naho uri guta umwanya, uri guta igihe, kuko twebwe ubwacu ntago tuzi uburyo twasenga. Umwuka wera niwe udufasha akatwereka uko dukwiriye gusenga. Uko niko rero ngo n'umwuka adufasha mu ntege nke zacu, kuko tutazi uko dukwiriye gusenga, ariko umwuka ubwe ni we udusabira. Umwuka ubwe, umwuka wera ubwe, bene data, niwe udusabira aniha iminiho itavugwa, kandi irondora imitima izi ibyo umwuka atekereza, kuko umwuka asabira bera nk'uko Imana ishaka. Umwuka niwe udusabira uko Imana ibishaka. Rero ni byiza cyane kandi birakwiye ko dusengesha umwuka wera, kuko umwuka wera azi icyo Imana ishaka. Kuko umwuka asabira bera nk'uko Imana ishaka. Kuko umwuka wera azi icyo Imana ishaka, bityo natwe tubasha gusaba icyo Imana ishaka ko dusaba, tutabikuye ahandi, ahubwo twifashishije umwuka wera. Kandi umwuka wera nyine ni umufasha. Yesu yamudusigiyeho umufasha uzadufasha mu bintu byose, uzadufasha byose, uzadushoboza byose. No gusenga rero tugomba gusengesha umwuka wera nk'uko mpora mbibabwira. Reka rero dukomeze dusome ijambo ry'Imana. Tugiye gusoma ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo. Na Matayo ibice 7 umurongo wa 7. Turageza kuri 11. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo musabe muzahabwa, mushake muzabona, mukomange ku rugi muzakingurirwa.
kuko umuntu wese usaba ahabwa, ushatse abona, n'ukomanga agakingurirwa. Mbese muri mwe hari umuntu umwana we yasaba umutsima akamuha ibuye, arahari se? Cyangwa yamusaba ifi akamuha inzoka? Ko muri babi, turi babi n'ukuri. Mana turi babi, ariko uradutunganya kubw'amaraso ya Yesu tukaba beza. Ariko ubusanzwe turi babi, n'ijambo ryawe rirabihamije. Ko muri babi kandi mukaba muzi guha abana banyu ibyiza. Nubwo turi babi, tugerageza guha abana bacu ibyiza. None so wo mu ijuru ntazarushaho guha ibyiza ababimusabye? Ni gute twasaba data wo mu ijuru ibyiza, we ko ari mwiza, ko yera, akabura kuduha ibyiza tumusabye? Twebwe ko turi babi n'ububi bwacu tukabasha guha abana bacu ibyiza, none data wo mu ijuru azarushaho ate guha ibyiza ababimusabye? Nuko ibyo mushaka ko abantu babagirira byose muba ariko mubigirira, mubagirira namwe, kuko yari yo mategeko n'ibyahanuwe. Bene data, turi babi pe, ariko tubasha guha abana bacu ibyiza. None niba Imana data yera itunganye rwose, izarushaho ite guha ibyiza abayisaba bose? Rero Imana yacu ni nziza, yuzuye ubwiza, izarushaho kuduha ibyiza nituyibisa. Dore ikibazo rero aho kiri. Kuko tutazi gusaba, gusenga. Kuko tutazi gusenga, tutazi no gusaba, dusaba nabi. Niyo mpamvu tudahabwa. Nkuko tugiye kubireba. Tugiye kureba urwandiko rwa Yakobo. Tugiye kureba Yakobo ibice 4. Yakobo ibice 4 umurongo wa 3 haratubwiye ngo Yakobo 4:3 haratubwiye ngo murasaba ntimuhabwe, kuko musaba nabi, mushaka kubyahisha irari ryanyu ribi. Mana we, dore icyo tuzira rero. Turasaba ntiduhabwe. Igituma dusaba ntiduhabwe ni uko dusaba nabi. Ariko yaba twasabaga dufashijwe n'umwuka wera, twasaba tugahabwa. Kuko nk'uko twatangiye tubireba, umwuka wera azi icyo data ashaka. Iyo rero dusengesheje umwuka turasubizwa. Ariko iyo dusenze twenyine, kuko tutazi icyo data ashaka, ntacyo tubona, kuko tuba twasabye nabi. Ngo dore ikibitera rero. Ngo murasaba ntimuhabwe kuko musaba nabi, mushaka kubyahisha irari ryanyu ribi. Tuba dushaka gushimisha irari ryacu ribi akenshi iyo dusaba. Reka dukomeze dusome n'aya magambo, ndabona ari meza cyane. Yemwe basambanyi, namwe basambanyi kazi, ntimuzi yuko ubucuti bw'iyi si butera kwangwa n'Imana? Biradusaba rero kuzina ku isi n'ibyayo byose. Nuko rero umuntu wese ushaka kuba inshuti n'iy'iby'isi aba yihinduye umwanzi w'Imana. Akenshi rero usanga dusaba ibyifuzo bijyanye n'irari ryacu no guhaza irari ryacu, tugasaba iby'isi, ariko ntago bikwiye. Ngo nuko rero umuntu wese ushaka kuba inshuti y'iby'isi aba yihinduye umwanzi w'Imana. Kugira ngo rero tumenye icyo dukwiye gusaba gikwiye abana b'Imana koko, kitari cyo guhaza irari ryacu, birasaba ko dusengesha umwuka wera umufasha, akadufasha, akadusabira, akadutakambira, akatunira mu miniho itavugwa. Ngo ariko nubwo bimeze bityo, Imana irushaho kutugirira imbabazi. Nicyo gituma ivuga iti, Imana irwanya bibone ariko abicisha bugufi ikabahera ubuntu. Nuko rero mugandukire Imana, ariko murwanye Satani nawe azabahunga. Mwegere Imana nayo izabegera. Nukuri, reka twegere Imana nayo izatwegera. Kwegera Imana nta kundi, Imana ni umwuka, n'abayisenga bakwiye kuyisenga mu mwuka no mukuri. Rero dusengesha umwuka iteka mu buryo bwo gusenga, mu buryo bwose bwo gusenga no kwinginga. Mubabare, muboroke, murire. Ibitwenge byanyu bihinduke kuboroga, ibyishimo bihinduke agahinda. Mwicishe bugufi imbere y'Umwami Imana, kuko ari bwo izabashyira hejuru. Bene data, ntimugasebanye. Usebya mwene se cyangwa agacira mwene se urubanza, abasebya amategeko.
kandi niyo abaciriye urubanza. Ariko nucira amategeko urubanza ntuba uyashohoje, ahubwo uba ubaye umucamanza. Bene data rero, nimureke twicishe bugufi imbere y'Imana, twegere Imana nayo izatwegera. Ariko biradusaba ko dusengesha umwuka iteka mu buryo bwose bwo gusenga no kwinginga. Ubwo aho twa ikadusome Abefeso nanone ibice bitatu, mba nshaka ko amagambo yanjye aba makeya, ahubwo tugasoma ijambo ry'Imana. Abefeso ibice bitatu, umurongo wa 18, haratubwiye ngo muhabwe imbaraga zo kumenyera hamwe n'abera bose ubugari n'uburebure bw'umurambararo n'uburebure bw'igihagararo n'uburebure bw'ikigepfo bwarwo ubwari bwo. Kandi kaduye kuri 17, kandi ngo Kristo ahore mu mitima yanyu kubwo kwizera, kugira ngo ubwo mumaze gushorera imizi mu rukundo mukaba mushikamye muhabwe imbaraga. Niba tumaze kwakira umwami Yesu Kristo kubwo kwizera, kandi tukaba tumaze no gushorera imizi mu rukundo, tukaba dushikamye, turasabwa ko duhabwa imbaraga. Dusabe rero imbaraga z'umwuka wera, zo kumenyera hamwe n'abera bose ubugari n'uburebure bw'umurambaro n'uburebure bw'igihagararo n'uburebure bw'ikigepfo n'uburebure bwarwo ubwo ari bwo. Niba tumaze kwizera umwami Yesu Kristo, biradusaba gusaba imbaraga z'umwuka wera kugira ngo zitumenyeshe byose, zitwigishe, zitwibutse, kandi ziduhe imbaraga zo guhamya. Kandi ngo Kristo ahore mu mitima yanyu kubwo kwizera, kugira ngo ubwo mumaze gushorera imizi mu rukundo mukaba mushikamye muhabwe imbaraga, za mbaraga z'umwuka wera, za mbaraga zizadushoboza byose, turazikeneye bene data. Muhabwe imbaraga zo kumenyera hamwe n'abera bose ubugari. Tuzasobanukirwa ubugari n'uburebure bw'umurambararo n'uburebure bw'igihagararo n'uburebure bw'ikigepfo bwarwo ubwari bwo. Urukundo rw'Imana tuzarumenya binyuze mu mwuka wera. Izo mbaraga z'umwuka wera zizaduhishurira urukundo rw'Imana rwose uko rwakabaye, ubugari, uburebure, ubuhagarike, umurambararo wabwo. Ntabwo twabasha gushyikira kumenya Imana tutabihawe n'imbaraga z'umwuka wera. Rero nicyo nashakaga kugira ngo tuganire, mbabwira yuko nta kintu kimwe twajyaga gushobora tudashobojwe n'umwuka wera. Umwuka wera rero aradufasha, niwe mufasha. Ntago rero bikwiye yuko Yesu yadusigiye ubufasha bw'umwuka wera ngo tubusimbuze ubufasha bw'undi muntu uwo ari we wese. Nagira ngo mbibutse ko umwuka wera ari Imana muri twe. Umwuka wera ni Imana muri twe, Imana ibana natwe. Yesu yaramudusigiye kugira ngo izo mbaraga ze zidushoboze byose. Ntago rero Imana yaba yananiwe kugira ngo tujye gushakira ubufasha ku bandi bantu, ku bindi bintu. Ahubwo kwizera kwacu guke niko gutuma dushidikanya ku mbaraga z'umwuka we. Ariko uyu munsi wa none tugaruka aho twatangiriye, tumenye ko dushobozwa byose na Kristo uduha imbaraga. Iyo mvuze ngo Kristo adushoboza byose utavanyemo na kimwe, kugeza naho umwuka wera adusengera akatunihira. Ubufasha bw'umwuka wera buratwigisha. Umwuka wera ni umwigisha. Umwuka wera twibutse ibyo Yesu Kristo yasize avuze byose, ndetse ngo aduhishurira n'ibihishwe n'ibitaraba n'ibizaza byose. Umwuka wera abasha kubihishura. Kandi umwuka wera wamuvuga bukira bugacya. Ubufasha bwe rero, umwuka wera uko niko atabara intege nke zacu, kuko tutazi gusenga uko bikwiye. Iyo dusenze duhabwa imbaraga, ariko biradusaba ngo dusengeshe umwuka iteka mu buryo bwose bwo gusenga no kwinginga, nkuko tubisanga mu Befeso ibice bitandatu umurongo wa 18.
rero bene data ntihakagire umuntu ubayobya abayobora mu gushaka imbaraga ahandi imbaraga z'umwuka wera zidushoboza byose niba si imbaraga z'umwuka wera zidushoboza byose hari ikindi dukeneye kwaba ari ugusuzugura rero Imana umwuka wera muri twe dutaye imbaraga zayo hanyuma tukajya gushakira imbaraga ku bantu dutaye ubufasha bw'Imana tukabwanga tukabwirengagiza tukajya gushaka ubufasha ku bantu umuntu wese havumwe uwiringira umwana w'umuntu utabonerwamo agakiza wo kwiringira numwe wenyine ari we Yesu Kristo kandi ari we ubonerwamo agakiza nimureke twiringire Yesu Kristo kandi ubufasha atweretse aho buri ko tuzabukura mu mbaraga z'umwuka wera umwuka wera rero azadushoboza byose icyo dukwiye rero ni ukwizera icyo Yesu Kristo yasize avuze tukiringira yuko iyo dusabye duhabwa gusa ikibazo dusaba nabi ariko icyo cyose tuzasaba imbaraga z'umwuka wera tuzazibona kandi nitumara kuzibona zizadushoboza byose zizatubashisha kugira urukundo rushyitse zadufasha kuyoborwa n'umwuka wera kandi ngo abayoborwa n'umwuka wera bose abo ni bo bana b'Imana ntabwo rero wakora nabi uyobowe n'umwuka wera umwuka wera rero nimureke atuyobore hanyuma intege nke zacu azazitabara azatuhagurutsaho tuguye ndetse nitunanirwa no gusenga uko bikwiye uwo ni wudusengera uwo ni wudutakira uwo ni wutunihira mu miniho irenze imivugire icyakora biteye agahinda kuba iby'umwuka wera akwiye kuba akorera muri twe tubyitirira umuntu buntu kabone naho yaba yarabaye intungane ntago umurimo w'umwuka wera dukwiye kuwutwerera umuntu wari we wese umwuka wera rero ni umufasha kandi niwe udutabara mu ntege nke zacu niwe mujyanama wacu niwe utuvuganira niwe udusengera niwe udushoboza byose aho intege nke zacu zinaniwe umwuka wera aradufasha tukabasha byose rero tujye duhora tuzirikana imbaraga z'umwuka wera mu buzima bwacu kandi tuzizere tuziringire kutizera imbaraga z'umwuka wera rero niko gutakara niko kuyoba kuko utaye ubufasha bw'Imana ugiye gushakira ubufasha ku bantu birakwiye se oya ntago bikwiye bene data rero nayo magambo nifuza ko tuganiraho uburyo umwuka wera atabara intege nke zacu akanadusengera muri Bibiliya ntagatifu haranditse ngo abanyaroma umutwe wa munani umurongo wa 26 kugeza 27 ho haravuze ngo bityo niko roho atabara intege nke zacu bene data bakundwa roho atabara intege nke zacu igihe cyose ufite intege nke tabaza umwuka wera uko niko roho atabara intege nke zacu kuko tutazi icyo twasaba uko bikwiye twebwe ntago tuzi icyo twasaba uko bikwiye iyo twiyoboye mu gusaba dusaba ibihuje n'irari ryacu ugasanga rero tugiye mu gukunda isi kandi ngo ukunda isi gukunda Imana ntikuba kuri muri we ngo bityo niko roho atabara intege nke zacu kuko tutazi icyo twasaba uko bikwiye maze roho ubwe akadutakambira mu miniho irenze imivugire bene data bakundwa roho ubwe niwe udutakambira mu miniho irenze imivugire bariya bandi mwizera ko babatakambira ntago ari byo roho niwe udutakambira roho ubwe niwe udutakambira mu miniho irenze imivugire rero igihe cyose ahubwo duhamagara umwuka wera kuko ngo azi icyo Imana ishaka kuri 20
na karindwi batubwira uburyo roho we azi icyo Imana ishaka, bityo rero asaba bihuje n'icyo Imana ishaka ko dusaba. Bityo rero hakuzwa rya jambo rivuga ngo musabe muzahabwa, mushakashake muzaronka, mukomange muzakingurirwa. None twisanga dusaba ntiduhabwe kuko dusaba nabi. Igihe cyose twiyoboye mu gusenga dusaba ibyo kamere yacu ishaka, ibyo kamere yacu irarikiye, ibihaza irari ryacu. Rero Imana ntibiduhe. Ubwo rero tukagwa mu gusaba ntiduhabwe kuko twasabye nabi. Ariko iyo twasabaga dusabishije umwuka wera, dusengesheje umwuka, nkuko ijambo ritubwira ngo musengeshe umwuka iteka mu buryo bwose bwo gusenga no kwinginga. Kubwo ibyo kandi musabira bera bose. Ndabinginze bene data ngo dusabirane twebwe turi mu rugendo rujya mu ijuru, twebwe twamaje kwijera Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wacu, twebwe twamenye ko nta rindi zina twahawe gukirizwamo twebwe abisi bose atari izina rya Yesu Kristo. Dukwiye kwizera iryo zina ngo icyakora bamwemeye bose bakizera izina rye, yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Abana b'Imana rero bayoborwa n'umwuka w'Imana, kandi kugira ngo badatana, kugira ngo babe abigishwa ba Yesu Kristo byuzuye, kuko nyuma yo kwemera Yesu Kristo dukeneye no kwigishwa. Kwigishwa rero n'umwuka wera binyuze mu ijambo ry'Imana ngo muzabigishwa banjye nyakuri nimugoma mu ijambo ryanjye. Rero turabigishwa ba Yesu Kristo, duhora twigishwa n'umwuka wera, amagambo asohoka mu kanwa k'Imana. Ibyanditswe byera byose byahometswe n'Imana kandi bigira umumaro wo kutwigisha, wo kuduhanira gukiranuka. Akamaro k'ibyanditswe byera ni kanini mu buzima bwacu. Ntabwo rero wasoma ibyanditswe udafite umwuka wera. Niho hahandi benshi bavuga ngo Bibiliya ni inyanja ngari. Ni inyanja ngari igihe cyose uri kuyijugunyamo udafite imbaraga z'umwuka wera. Kuko umwuka wera adushoboza byose, ngo nshobozwa byose na Kristo umpa imbaraga. Imbere rero y'imbaraga za Kristo nta yobera rihari, nta gihishwe kitashobora guhishurwa, byose birahabona dufashijwe n'umwuka wera. Rero ndabakunda cyane, nako kamaro k'umwuka wera narinje kubabwira kugira ngo mwe kujya mucika intege zo gusoma ibyanditswe byera, ahubwo mumenye icy'ingenzi ko byose tubishobozwa n'imbaraga za Kristo. Dushobozwa byose na Kristo uduha imbaraga. Imbaraga za Kristo rero n'umwuka wera. Umwuka wera rero abana natwe, umwuka wera dushoboza byose, umwuka wera atabara intege nke zacu. Tutamufite ntaho twagera, tutamufite ntacyo twashobora, ariko tumufite dushobozwa byose, byose turabibasha. Rero tubasha gusoma ibyanditswe tukabihishurirwa kuko umwuka wera dusoma dufite niwe mwigisha w'ukuri. Umwuka wera niwe uzatwibutsa nibyo tutabashije kumenya, nibyo twibagiwe. Umwuka wera azatwibutsa ibyo twibagiwe, umwuka wera azaduhishurira nibyo tutabashije kumenya. Umwuka wera kandi azatumara ubwoba tugende duhamye, twigisha abantu mu mahanga yose, tubabwire ko Yesu Kristo ari we nzira, ukuri n'ubugingo, kandi abamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Abana b'Imana rero bakaba bayoborwa n'umwuka w'Imana. Ngo abayoborwa n'umwuka w'Imana bose nibo bana b'Imana. Nimwemere rero umwuka wera abayobore aho kuyoborwa n'abantu. Kuko uwo kwiringirwa n'umwe, hava umwe wiringira wese umwana w'umuntu utabonerwamo agakiza. Twiringire Yesu Kristo, twiringire imbaraga z'umwuka wera, hanyuma nta kabuza tuzagera mu ijuru amahoro. Ariko nidukomeza kurorongotana, twiringira abantu, dushakira ubufasha ku bantu, dutaye ubufasha bw'Imana muri twe, Imana umwuka wera muri twe idushoboza byose. Ni umufasha, ni umujyanama, ni umuyobozi. Roho nyir'ukuri niwe utuyobora mu kuri kose. Ariko se twigeze twemera kumwakira, twigeze tumwizera se? Birakwiye ko twizera imbaraga za Roho Mutagatifu, birakwiye ko twizera imbaraga z'umwuka wera, kuko zizadushoboza byose, zizatwigisha, zizaduhishurira, zizatwibutsa, zizatwemeza n'iby'ibyaha.
kandi zizatumara ubwoba tujye mu mahanga yose duhamye tudatinya. Mujye mwibuka intumwa zimaze igihe zitegereje umwuka wera, zimaze kwakira imbaraga z'umwuka wera, zaratinyutse zishira amanga, ziratangira zihamya Kristo, ariko zahuye n'akaga, zarakubiswe, zaratotejwe, ariko ntago zigeze zicika intege. Ubwo banesheje rero mu bitotezo, mu bigeragezo bahuye nabyo kubwo guhamya Kristo n'ijambo rye bakarigenderamo, natwe nta yindi nzira y'ubusamo ihari, tuzanyura muri iyo nzira, tuzagera ikirenge mu cyabo. Ko Pawulo yaravuze ngo mugere ikirenge mu cyanjye nk'uko nkigera mu cya Kristo. Rero nta yindi nzira ihari, ni ukwemera tukanyura aho intumwa zanyuze, aho Kristo yanyuze, ubwo batubanjirije rero bakanesha, natwe tuzanesha. Rero iyi ari Bibiane TV, ntimukajye mutirimuka ahantu. Kandi nagira ngo mbibutse abantu mwese mutari mwakora subscribe cyangwa se sabone, muyikore mukande kuri subscribe kugira ngo ibiganiro bitambuka hano hatazajyana kimwe kibacika. Murumva ko ari ibiganiro by'ingirakamaro. Uburyo bwo gusenga udafite umwuka wera bisa no guta umwanya, kuko ngo turasaba ntiduhabwe ko dusaba nabi. Gusaba neza rero ni ugusaba dukoresheje umwuka wera. Umwuka wera rero ni we ubwe utunihira mu miniho irenze imivugire, aradutakambira, aradutakira, kuko azi neza icyo Imana Data ishaka, bityo akadusabira igihuje n'icyo Data ashaka. Ntacyabuza rero Data kuduha icyo dushaka kandi twasabye icyo ashaka ko dusaba. Ariko iyo twiyoboye turasaba ntiduhabwe kuko twasabye nabi. Duherukire aho rero kwiyobora mu gusenga, ahubwo twemere dutwarwe n'umwuka wera, tumwijugunyemo wese atuyobore muri byose, izambaraga zidushoboze byose. Ndabakunda rero, iyi ari Bibiane TV, umuyoboro w'ivugabutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Nakagaruka, ntimugatirimuka ahantu, muhakura ibyiza gusa, muhakura ibyo kurya by'umwuka wera bigenewe gufasha umugenzi ujya mu ijuru. Ntago bikwiye ko twita ku mibiri yacu ngo tunanirwe kwita ku muntu w'imbere, kandi ari uzabaho ubuziraherezo. Ndabakunda, bye bye. Nakagaruka kuri Bibiane TV, bye bye.